Murakaze neza muri Yiga Neza Limited. Dutanga ubujyanama n'inyunganizi mu kuzuza inshingano zijyanye n'imisoro. Dufite kandi n'inzobere mu ibaruramari, ubugenzuzi, imikoreshereze ya EBM ndetse n'ubucuruzi muri rusange. Nizere ko mwariye imbuto, mukaba mwanyweye no ku mazi. Ngiye kubabwira ikintu abantu batajya bitaho. Twamaze kuvuga yuko abantu bafite ibinyabiziga bose bishyura umusoro w'umwaka bitarenze tariki 31 z'ukwezi kwa gatatu. Hari abantu batekereza ko umusoro wishyurwa rimwe mu mwaka bikaba birangiye, bakazajya bishyura buri mwaka buri mwaka. Ntabwo ariko bikora. Rero bigenda biti: iyo umaze kwishyura umusoro w'umwaka, ubwo bitarenze tariki 31 z'ukwezi kwa gatatu, uba utegetswe kwishyura ibihembwe by'uwo mwaka urimo, bawita avance ku musoro ku nyungu. Umwaka rero ugizwe n'ibihembwe bine, ariko muri ibyo bihembwe bine umusoro wishyurwa mu bihembwe bitatu. Kubera icyo ari ibihembwe bitatu kandi umwaka ugizwe n'ibihembwe bine? Ni uko guhera mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa gatatu ni igihembwe cya mbere, kandi muri icyo gihembwe twabonye ko tuba turi kwishyura umusoro w'umwaka washize. Bivuze ko icyo gihembwe cya mbere rero avance yacyo tuzayitanga mu gihembwe cya kabiri. Mu gihembwe cya kabiri ni mu kuhe kwezi? Ni uguhera ku itariki ya mbere y'ukwa kane cyangwa itariki ya mbere Mata kugeza 30 z'ukwezi kwa gatandatu. Hanyuma igihembwe cya gatatu, igihembwe cya kabiri cyo tukacyishyura mu gihembwe cya gatatu, aricyo gitangira ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa karindwi kugeza ku itariki 30 z'ukwezi kwa cyenda. Igihembwe cya gatatu cyo kikishyurwa mu gihembwe cya kane, guhera ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa cumi kugera kuri 31 z'ukwezi kwa 12. Ubwo umwaka ukaba urarangiye dutanze avance z'ibihembwe bitatu. Hanyuma igihembwe cya nyuma rero cyakabaye icya kane, aba ari ugutanga umusoro w'umwaka wose. Umusoro w'umwaka wose rero, noneho harebwa umusoro ugomba kwishyura mu mwaka wose, hakavamo ayo wishyuye mu bihembwe. Nyabuneka ibyo bintu mugomba kujya mubizirikana. Aya makuru nimuyongere ku yo mwari musanganwe, kuko nayo ni ingenzi. Ubwo arareba ibinyabiziga, moto, imodoka zose zikora transport. Waba wakoze transport cyangwa ukaba ufite assurance ya transport ariko ukaba utarakoze transport, ariko ukaba utarayihagarikishije, icyo gihe nawe ibuka ko iyo misoro ikureba kandi ku gihe. Inshuti zanjye abamotari, ko muzinduka ni nako mugomba kuzinduka kudekarara. Ndabarabuye mutazagwa muri bya bihano. Iga Neza Limited, duhari ku bwanyu ku bujyanama ndetse n'izindi nyunganizi zose mwakenera.